mwiriwe uyu munsi tugiye kureba uburyo dushobora gufata video cyangwa ishusho rifite amajwi tukayagurana n'indi shusho nayo ifite amajwi yayo nkuko mujya mubona mu ndirimbo zimwe ugasanga indirimbo bahinduriye ingoma cyangwa n'indi bahinduriye ingoma so mu kubikora rero hano dufite interface yacu ya Adobe Premiere Pro CS6 nkuko mubona nakoze projet nasevinze muri Film School Desktop My Work nyita Removing Sound cyangwa kuvanaho amajwi so ukuntu ibyo bikorwa rero nkuko twabibonye muri video zagiye zitandukana dushobora ku importinga dukoresheje control plus I kuri keyboard cyangwa tukajya kuri file tukaza tukamanuka tukavuga ngo import ubundi buryo bwa gatatu twabonye ko ari uko ushobora gukanda ishuri ebyiri hano maze ukanda kabiri hariya rero uraza ukajya kuri desktop ugashaka my work wamara kubona my work hano ukaza ugafata ya majwi yawe uko ari abiri kugira ngo uyafate ni ukuvuga ngo ukanda rimwe ukaza ugakanda n'iri bwa kabiri kuri control wakanze control zombi hanyuma ugakanda kuri open maze ukanda kuri open rero bihita bikwereka yuko file irimo gufunguka so dushyireho ijwi rya mbere iyo turyumvise murabona yuko ari video ifite amajwi ikagira n'indirimbo kugira ngo rero iyi ndirimbo tuyizanye tuyigurane n'iyi ngiyi nibyo ngiye kubereka n'iyi ngiyi nituyikina cyangwa tuyiplayinga turumva ko nayo ifite injyana yayo ibi rero kugira ngo bikorwe ni uko tuzana ijwi rya mbere tukayishyira aho ngaho tukemera tukavuga ngo change sequence settings so niduplayinga kuri keyboard yacu turaza kubibona yuko ya ndirimbo irimo gukinika neza ubu ni ukuvuga ngo iyi ni video one ari iyi ngiyi iyi audio one ni audio yayo kugira ngo tuvanemo iri jwi dusigarane video nubwo dukanda kuri mouse right click ukaza ukajya hano hejuru handitse unlink imaze ukanda unlink uraza ugaselect cyangwa ugafata rya jwi ryawe rya audio one ukari deletinga cyangwa ukanda delete kuri keyboard yawe gucyo tugiye gukora tugiye kuzana rya jwi rya kabiri turishyire hejuru ibyo rirajya muri video number 2 cyangwa audio number 2 ni ukuvuga rero hano impamvu tutarimo kureba ya video ya mbere ni uko iyi yayigiye hejuru kugira ngo tuyivaneho rero turakanda hano turaselectinga iyi ndirimbo iyi shusho n'indirimbo yayo nayo dukande tuvuge unlink duselectinge iyi video tuyideletinge dusigarane amajwi nidusubira inyuma tugakanda kuri play turaza gusanga amajwi yahindutse so muri make rero ni uko ushobora gufata indirimbo ukayigurana amashusho n'amajwi y'indi ndirimbo muri Adobe Premiere Pro murakoze